Nshuti bavandimwe bakunzi b'umuyoboro wa YouTube ibanga ry'ukwemera turabaramukije. Dukomeje gushimira abakunzi b'uyu muyoboro ugamije ukwemera, dushimira abakomeje kutwandikira hirya no hino, dushimira n'abasaserdoti bakomeje kwitanga badutegurira inyigisho n'ibiganiro ku ngingo runaka z'ukwemera. Muri aka kanya tugiye kugerageza gusubiza ibibazo bya bamwe mu batwandikiye batubaza ibibazo byinshi bijyanye n'iki cyorezo cya coronavirus COVID-19. Birumvikana ntabwo turakireba mu ndorerwamo y'ubuvuzi y'ubuganga, turakireba mu ndorerwamo y'ukwemera kuko ari wo murongo n'umuyoboro byacu. Ikibazo cya mbere, hari uwagize ati: ese aya mage turimo ntazatuma bamwe bakayuka bagata uburyohe bw'Ukaristiya kubera gukumbura misa? Abandi bati ubukungu biragaragara ko bwahungabanye buzanahungabana. Ni iki twakwigira kuri muntu n'ubukungu, umuntu n'ubukungu, umuntu n'imibereho? Hari uwagize ati iyi gahunda yaguma mu rugo, ahandi nk'i Burayi ho ninaguma mu nzu kubera hamwe hatari n'imbuga, ese ntabwo ibangamiye ubwigenge ntavogerwa bwo kwamamaza no guhimbaza ukwemera? Hari uwatubajije ikibazo ati ko Papa aherutse kuvuga ko Kiliziya igomba kuba ifatika ikagera ku bantu bafatika, aho iyi Kiliziya ikorera ku mbuga nkoranyambaga, une église virtuelle, yaba ari Kiliziya y'ukuri? Hari uwatubajije ikindi kibazo ati Pasika y'uyu mwaka mubibona mute? Ubu ntiyapfubye? Turagerageza gusubiza muri make ibyo bibazo. Hari n'ikindi kibazo kijyanye no kumenya niba iyi coronavirus atari igihano cy'Imana cyangwa ikimenyetso cy'imperuka, cyo tuzakigenera umwanya wihariye muri audio cyangwa se ikiganiro kizakurikiraho. Hagati aho ducukumbure bimwe muri ibi bibazo. Turifashisha inyandiko twagiye tugezwaho n'abepiskopi bacu mu Rwanda, twifashishe kandi inyigisho Papa Francisco atanga kenshi mu misa ya mu gitondo iba saa moya ku isaha yo mu Rwanda, akibanda ku gusabira ingeri zinyuranye zugarijwe n'iki cyorezo z'abantu. Turibanda kandi kuri interview ya Zenith, ikinyamakuru cyitwa Zenith cyahaye umwepiskopi wungirije wa diocese ya Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Robert Barron. Yamuhaye icyo kiganiro interview ku itariki 23 ukwezi kwa kane uyu mwaka. Kandi turifashisha ijambo ry'Imana kuko naryo ari ryo ryibanze rigomba kuyobora ubuzima bwacu. Tugerageze gusubiza ikibazo cya mbere: ese Ukaristiya dukumbuye abarayiki badaheruka kugiramo uruhare bahibereye, uretse gusa gukurikira ku mbuga nkoranyambaga, inyota yayo ntizakamuka iki cyorezo nigikomeza? Koko hari bamwe batubwira bati iyo urazinduka urasoma ijambo ry'Imana, uraririmba, urahereza, urajya mu misa, burya hari ukuntu witegura, hari ukuntu ukaraba, ndetse ukagenda mbere ugasabana n'Imana, ugatangira gusenga. Ariko biragoye gusengera mu ngo iyo uzi ko nta saha yo kubyuka, nta kindi kiguharanya. Bamwe bati yewe hari n'igihe bwira umuntu adakarabye, nta mwanya yabihaye kuko avuga ngo ntaho ndajya. Gusengera mu ngo biragoye.
ndetse gukurikira misa ku mbuga nkoranyambaga. Hari ubwo umuntu arangara asinzira akaba yagira ngo ni ikinamico irimo gukinwa. Hano icyo twavuga ni uko nubwo misa iba itugeraho inyuze kuri icyo gikoresho, televiziyo, radiyo n'ibindi, ariko utura iyo misa, umusaseredoti uhimbaza iyo misa, ntaba ari mu ikinamico, ntaba arimo kwifotoza nka kwa kundi umuntu yahagarara nabi bafotora ati subiramo wongere, niba n'umuriro ubuze, niba habaye na kupire, hari akantu kikubye, uwaturaga misa arakomeza, kuko misa ni misa kandi ibeshaho ku buryo budasesa amaraso igitambo cy'Ukarisitiya. Niyo mpamvu ubwo buryo twahawe na Kiliziya muri iki gihe cy'amage tubukoresha twitagatifuza kandi bukadufasha muri iki gihe cy'amage. Ku bijyanye no gukumbura Ukarisitiya, ntabwo tuzabura gukumbura Ukarisitiya igihe cyose tuzaba tukiri mu mage, nanone ntabwo tuzayibagirwa, ahubwo iki gihe ni igihe cyo guceceka, gutuza, kuzirikana no kwibuganizamo akamaro ndasimburwa Ukarisitiya itumariye. Ni nayo mpamvu bamwe usanga bajya gusenga babonye agafunguro gasanzwe bati Nyagasani umugisha aya mafunguro uduhaye ku buntu, adutera imbaraga zo kugukunda no kugukorera, natwe twitangira abavandimwe bacu, bati kandi uko uduhaye iri funguro rihita udutere n'inyota yo kurarikira no kwibanda rya rindi ry'ijuru, rya funguro ry'ab'ijuru rizahoraho iteka. Iyo ni Ukarisitiya ntagatifu, Yezu Kristu uzahoraho iteka. Bamwe ndetse babonye ko bahimbazaga misa by'akarande, cyitwa rutine, by'akamenyero, nyamara ubu babonye umwanya wo gutekereza, gusubiza amaso inyuma no kuzirikana ibyiza bari bafite ariko batashimiraga Imana. Aho rero kugira ngo bibagirwe Ukarisitiya, ahubwo inyota y'Ukarisitiya ikomeje kwiyongera. Ikibazo cya kabiri, turebe umuntu. Ese bati iki cyorezo ntikizatuma tuzirikana agaciro ka muntu ku buryo budasubirwaho? Yego. Iki gihe turimo cy'amage kiratuma umuntu atekereza neza agaciro n'ibyiza yakorerwaga n'undi, bimwe yarenzaga amaso atitagaho, ntiyibuke ko bimufitiye akamaro. Ingero ni nyinshi. Wa mudandaza wa hafi yawe wagendaga akajya kurangura ibicuruzwa, ibiribwa mu mujyi, akabikuzanira hafi, hari igihe wagiraga ngo arimo kwikirira, arimo kwikorera yiterera imbere wenyine, nyamara nawe yaragufitiye akamaro, ubu uragenda ubibona ubu ngubu. Wa mumotari wagira ngo arimo kwicabikira gusa, nyamara nawe yarahakubereye, kuko niba ugize umurwayi yakunyarukanaga, niba ukeneye hari gahunda yihuta ugiyemo yagufashaga, nawe kandi ukamufasha umwishyura. Twese turi magirirane. Wa mutaximeni umwe watwaraga taxi yarahakubereye. Wa wundi wacuruzaga ibirayi, ibishyimbo yarahakubereye. Burya yagucururizaga, ubu turimo kubyumva kandi tukabisoma atari mu bitabo, ahubwo mu buzima turimo kubamo. Iyi korona rero izasige yeretse abantu ko twese turi magirirane, ko twuzuzanya, ko nta muntu w'imbura mumaro Imana yigeze rema, nta mbura mumaro Imana yaremye, nta n'umuntu kamara, no kuvuga wihagije muri byose Imana yaremye. Twese turakenerana, twaba bagufi cyangwa barebare, twaba dukize cyangwa dukennye, twaba twarize cyangwa tutarize, twaba abayobozi cyangwa abayoborwa, twaba abasenga cyangwa abadasenga, twese turakenerana. Hari watubajije isano iri hagati ya coronavirusi n'icyaha cy'inkomoko mu bijyanye no kwandura. Icyo twavuga ni uko icyandura cyane birumvikana ni icyaha cy'inkomoko, kuko uwavutse yitwa umuntu wese yarakivukanye, uretse umubyeyi Bikira Mariya wakirinzwe ku buryo bwo kuba ari ingoro nzima yubatswe n'Imana igenewe kuzabyara umwana w'Imana Yezu Kristo. Uko rero umuntu wa mbere yanduye coronavirusi, iyo mu Bushinwa nk'uko babitubwira, maze igakwira ku isi yose kandi ingaruka zikagera kuri bose, korona yabaye nk'ikintu nka rukomatanya abantu, wagira ngo ni icyaha cy'inkomoko. Ku mugani watubajije iki kibazo, biri munsi cyane y'uburyo icyaha cy'inkomoko cyaturutse kuri Adamu na Eva cyakwiriye.
niba korona yandurira mu matembabuzi, mu ducandwe n'ibyuya by'uyirwaye, igihe bikugezeho, icyaha cy'inkomoko cyo nticyandurira muri iyo miyaga, mu byuya n'ibindi, ahubwo cyandura kubera ko twese abantu twavukiye hanze y'ubutabera n'ubutungane bw'Imana. Icyaha cy'inkomoko ni nk'uko Imana yagena buri wese avukire mu cyumba runaka, maze muntu wa mbere yacumura akaba ariciye akikura hahandi Imana yagennye ko twese tuvukira, akavukira hanze y'ubutungane bw'Imana. Niyo mpamvu ari batisimu itugarura aho twari twakagombye kuvukira. Tuzabicukumbura neza tureba icyo gice cya teolojiya cy'icyaha cy'inkomoko n'icyo gisobanura. Niyo mpamvu ntabwo twabigereranya cyane, nubwo coronavirus ikwira hirya no hino nayo, ariko icyaha cy'inkomoko twese twarakivukanye. Ari nabyo dusoma mu ibaruwa yandikiwe Abanyaroma, umutwe wa 5, umurongo wa 12 kugera kuri 15. Aragira ati, Pawulo mutagatifu wanditse ibaruwa ngo nk'uko icyaha cyadutse munsi gikuruwe n'umuntu umwe, kandi n'urupfu rukuruwe n'icyaha, bityo urupfu rucengera abantu bose, kuko bose bacumuye. Ngo ariko ineza ntigira ihuriro n'icyaha, koko rero nubwo benshi bapfuye bazize icyaha cy'umuntu umwe, ineza y'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'umwe ari we Yezu Kristu yasesekaye kuri benshi ku buryo busumbijeho. Icyaha cyakuruwe n'umuntu umwe, ubutungane, ububabarirwe n'ubucungurwe bukururwa n'umuntu umwe. Ariko nanone hari icyo byatwigisha dufatiye kuri iki cyorezo cya coronavirus, ko icyugarije umuntu kanaka nubwo yaba ari kure yanjye, tutanahuje ubwoko, tutanahuje n'isano y'amaraso, nubwo yaba ari kure yanjye, burya nanjye nabishaka ntabishaka kingeraho. Niyo mpamvu icyaha cy'umwana umwe wa Kiliziya kivuna Kiliziya y'isi yose, gishegesha Kiliziya y'isi yose, nk'uko ubutungane bw'umwana wa Kiliziya butagatifuza kandi bugatera ishema Kiliziya y'isi yose. Ibi turabizi, niho usanga umutagatifu wenda runaka wo muri Polonye nka Mutagatifu Faustine adutera ishema twese nk'Abanyarwanda n'abandi bumva Ikinyarwanda, tukamwiyambaza mu rurimi rwacu, kubera ko wageze ku butagatifu aba yaraminuje indimi zose z'isi. Yaba yaravugaga Igishinwa ukamwiyambaza mu Kinyarwanda arakumva, wamwiyambaza mu Kirundi arakumva, wamwiyambaza mu Gifaransa kandi atarakivugaga arakumva, kuko aba yaraminuje indimi zose, yarageze ku bumenyi bwose, yibaniye n'Imana ubuziraherezo. Bityo rero turacyasubiza cya kibazo cyo kugereranya icyaha cy'inkomoko na coronavirus. Yego, coronavirus irandura cyane, ariko nanone ntitwayigereranya n'icyaha cy'inkomoko. Gusa twabyigiraho yuko abantu twese turi magirirane, kugishikamiye umuntu umwe, nanjye nagombye kucyumva mu ruhu rwanjye kikambabaza, ikimushimishije kikanshimisha niba ari icy'ukuri, ari byo ivanjiri igira iti mwishimane n'abishimye, mubabarane n'abababara. Hari kandi watubajije ati ni gute nk'abakristu bahuza uku kwirinda no kurinda abandi iki cyorezo no guhamya ukwemera kwabo, aho gahunda ya guma mu rugo ntibangamiye ubwigenge n'ubwisanzure ntavogerwa bwo guhimbaza icyo twemera? Nasubiza nti gahunda ya guma mu rugo abiburayi bo ni guma mu nzu, igamije kwirinda no kurinda abandi, kurindana iki cyorezo kugira ngo kidakomeza gukwira, kuko ni icyorezo cyandura mu busabusa kurusha sida, ebola n'ibindi. Nyamara ayo mabwiriza yo kugira ngo abantu babeho bifungiranye na Kiliziya ikayashyigikira, ntiyashyigikira ari uko ibibwirijwe mbere na mbere na za leta cyangwa izindi nzego z'ubutegetsi. Icyo cyumvikane neza. Kiliziya ntabwo itegereza leta ngo ibwira abantu ngo noneho mwirinde iki n'iki. Iyi gahunda ni gahunda ishingiye ku itegeko ry'Imana rigira riti urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Kandi itegeko ntakuka rya Kiliziya ari naryo rigenga imikorere yayo ni uguharanira no gushakisha umukiro wa buri muntu, le soin des âmes,
ikigenza kiliziya ni umukiro wa muntu. Kiliziya rero ntabwo yumvira buhumyi ibyemezo n'amabwiriza by'ibihugu n'ubuyobozi. Kiliziya irashishoza maze igashyira mu bikorwa ikintu cyose kigamije umukiro wa muntu, kandi ikabikora mu bwitonzi, ubushishozi no mu kwihangana. Igasaba ko ibyemezo bishyirwa mu bikorwa ku neza y'abantu. Niyo mpamvu Kiliziya iyo ibonye uwo murongo nk'uwo mwiza n'igihugu kiwutangije, Kiliziya iwushyigikira, ariko igikuru ntabwo ari ukuba ishyigikiye umurongo wa leta, ahubwo igikuru ni ugushyigikira umukiro wa muntu, kuko l'Eglise tuvuga ko ari experte en humanité, ifite uburambe mu bumuntu kandi ibereyeho muntu. Ikindi kibazo, Kiliziya ikorera kuri murandasi, ku maradiyo, ku mbuga mpuzambaga z'amashusho n'amajwi, si Kiliziya ifatika, ni Eglise virtuelle, ni Kiliziya y'amashusho nkoranyambaga. Ibi byavuzwe na Papa Francisco ku itariki ya 17 z'ukwa kane mu misa ya mu gitondo yaturiye muri chapelle ya Mutagatifu Marta i Roma, avuga ati Kiliziya igomba gukora ku buryo bufatika, ikigerera ku bantu, ikaganira nabo, ikabana nabo, igasangira nabo kugeza ubwo nabo ubwabo abo bantu nyine ibahindura Kiliziya. Nicyo bita incarnation de l'Eglise. Ibi rwose Papa afite ukuri, ariko ntagamije gupfobya, guca intege ubu buryo bwo guhimbaza misa no gusenga tubinyujije ku mbuga nkoranyambaga. Ni uburyo bw'amage. Ubu buryo bwo gukurikira misa n'indi mihimbazo mitagatifu hifashishijwe izi mbuga n'indi miyoboro, ntabwo ubwo buryo bwasimbuye misa zisanzwe cyangwa se andi masakaramentu. Yego, ubu buryo busanzwe bukoresha, izo mbuga nkoranyambaga zisanzwe zikoreshwa, kuko ntabwo izo mbuga zije muri iki gihe cy'amage gusa, zari zisanzweho, ariko izo mbuga zikoreshwa mu buryo bwo kwihugura mu ngingo z'ukwemera, guhana amakuru, amabwiriza, amatangazo no kungurana inama. Ni imbuga z'inyigisho. Noneho byajya mu gice cyo kwitagatifuza, kwitagatifuza no gusabana n'Imana, byagombye gukorwa umuntu ahibereye mu muhimbazo, umuntu ahari imbonankubone. Niyo mpamvu uburyo bwo kwitagatifuza hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga, gusabana n'Imana hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga, byagenerwaga gusa abarwayi cyangwa se abandi bantu bafite impamvu ikomeye yakumvwa n'Imana, impamvu yatumye badaterana nk'uko byari bisanzwe, cyangwa se igihe dushaka kwitagatifuza ariko ahabereye uwo muhimbazo ari kure tutabasha kugerayo. Nk'ingero turazizi, nk'igihe wenda habaye misa y'umunsi mukuru wa nyina wa Jambo ikibeho kuri 28 kwa 11, igihe habaye se iyimikwa rya Papa, umwepiskopi, gushyira mu rwego rw'abatagatifu, dushobora gukoresha izo mbuga nkoranyambaga mu murongo wo gusabana n'Imana no kwitagatifuza, kubera ko tutabashije kujyayo. Mu bihe bisanzwe bitari iby'amage, iyi miyoboro mpuzambaga ntabwo ikoreshwa mu rwego rwo kwitagatifuza no gusabana n'Imana. Iyi miyoboro ntisimbura na rimwe imihimbazo mitagatifu y'imbonankubone, kandi turi hamwe, turi kumwe, dukikije umusaserdoti wadutumweho, inyuma ye dukikije Yezu Kristo, we musaserdoti w'ikirenga kandi uhoraho iteka. Mu bihe bisanzwe imihimbazo mitagatifu ni ntasimburwa. Turahura ubwacu tukaba n'isakramento, no kuvuga ikimenyetso cy'uko Imana iri hagati yacu. Yezu ati, aho 2 cyangwa 3 bateraniye banyambaza, mba ndi hagati yabo. Duhana amahoro dukesha Kristo niwe mahoro yacu, tugahabwa Yezu Kristo nk'uko ari by'ukuri ku meza y'ikirenga y'ijambo ry'Imana, kuko Kristo niwe jambo w'Imana wigize umuntu abana natwe, tukamuhabwa muri Ukaristiya ntagatifu, aturya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye azabaho iteka. Mbese mu bihe bisanzwe Kristo watwihaye wese
yemera kutubera igitambo, ifunguro n'inshuti tubana, akatugira abizerwa, maze igitambo cye cyahumuza akadutuma kuba abagabuzi b'amahoro natwe aho tubarizwa hose. Muri make, igitambo gihumuje ni ukuvuga iyo iturwa ry'umugati na divayi birangiye, igitambo cya misa gisojejwe, niho misa iba itangiye. Dusoza igitambo ariko misa yo ntigirangira. Misa ntihumuza kuko igihe cyose abakristo mu byo barimo byose aho babarizwa hose bagombye kwihatira kuba inshuti ya bose mu byiza no mu kuri, babitangira mu rukundo, kuko Yezu Kristo twiha mu gitambo cy'Ukarisitiya atubera icyarimwe igitambo, ifunguro n'inshuti tubana. Natwe dukomeza misa aho turi igihe tubereye abandi igitambo, tubitangira mu bikorwa by'urukundo, nk'uku turimo gushishikariza abantu gufungurira abababaye, kubaha icyo kurya. Tugomba kandi kubabera inshuti haba mu byago no mu makuba, ntitubatererane, kandi bakaturya, ni ukuvuga bakatuvomaho ikintu cyiza kibateza imbere mu rukundo rwabo n'Imana ndetse no mu mubano wabo na bagenzi babo. Imiyoboro y'ikoranabuhanga ntabwo tuyikoresha mu buryo busanzwe twitagatifuza cyangwa dusabana n'Imana, ni imiyoboro ya formation na information. Niyo mpamvu hirya no hino mu bihugu igihe hatangajwe gahunda ya guma mu rugo na guma mu nzu, Kiliziya bikozwe n'abepiskopi batangaje umurongo teka mushya usobanura uko tugomba gushyira mu bikorwa rya tegeko ry'Imana na Kiliziya ryo guhimbaza no gutunganya icyumweru nk'umunsi w'Imana, kimwe n'indi minsi mikuru yategetswe. Bivuze ngo amage narangira bizasubira uko byari bisanzwe, ku buryo kizaba ari icyaha gusiba misa y'icyumweru nta mpamvu ikomeye ufite, igihe cyose uzaba witwaje ngo wayumviye ku maradiyo cyangwa kuri za televiziyo kizaba ari icyaha. Iri ni nk'irengayobora duhawe kubera igihe cy'amage turimo. Tuzakomeza rero ubutaha dusubiza n'ibindi bibazo, twibaza tuti ese muri ibi bihe umusaserdoti yatanga penetensiya, yagemurira abarwayi umubiri wa Kristo? Ese Pasika ntiyapfubye? Pasika y'uyu mwaka ni irihe somo ry'ubuzima twakura muri iki cyorezo cya korona virusi? Tuzakomeza ubutaha muri audio mu kiganiro kizakurikiraho dusubiza ibyo bibazo. Tuzagira n'umwanya wihariye w'ikiganiro cyo gusesengura ese coronavirus ni igihano cy'Imana, ni ikimenyetso cy'imperuka. Mushonje muhishiwe, mwari kumwe na Padiri Theophile Niyonsenga. Mugire amahoro y'Imana kandi ibihe byiza bya Pasika dukomeje guhimbaza. Ibiganza bya nyiri